Yo, urabizi noneho ibintu bikomeje kuba byagorana muri filime yacu My Daughter. Ibintu bikomeje kuba byafata indera. Vumilia ndetse na Steven kugira ngo bumvikane bikomeza kuba byaba intambara, ndetse mama wa Vumilia nawe kugira ngo yongere kugarura icyizere kigarure kuri Steven nawe byakomeje kuba byaba intambara. Ese barakora iki? Ese kugira ngo bose bizerane ndetse bumve ko ikibazo cyabo Steven yakibakemura, ndetse ikibazo cyabo bakumva ko cyanakemuka, kikanakemuka cyane, ahubwo bagasubizwa umwana wabo? Ese barizera Steven cyangwa se barabireka? Ese baraza kubafata uwuhe mwanzuro kugira ngo babe bakemurirwa ikibazo cyabo, basubizwa umwana wabo? Buranga we ari aho ngaho, ntabwo abazi ibintu birimo kuba. Buranga ntabwo abazi ikipe iri gukina n'indi. Buranga yizera neza ko umwana we, ndetse nubwo atashyiramo n'amafaranga na make, umwana yamugumana. Ese biraza kuba byagenda ute? Guys, nkwaye ikaze hano kuri Venke Empire. Niba bwo bwa mbere uhageze, ndagusaba kugira ngo babe bakora subscribe maze tujyane mu bikorwa byose muri kugutegurira umunsi ku munsi hano kuri Venke Empire. Iki ni ikiganiro bacyita Tuganire Show hano kuri Venke Empire. Njyewe uri kukikugezaho banyita Niyo Nsenga Venke. Ndagusaba rero kugira ngo ntuhave utabanje wakora subscribe ngo tujyane mu bikorwa byose murimo kugutegurira umunsi ku munsi. Ese ukunda filime yacu My Daughter? Ese waba wifuza kuba wayigeramo uruhare filime yacu My Daughter? Guys, rero nta kindi gituma uba umunyamuryango wayo, ni ukuba watanga inkunga yawe hano kuri Venke Empire maze ukaba umunyamuryango wuzuye. Guys, ni uko wanatanga ibitekerezo bikeya ukambwira n'ukuntu wiyumva kuri filime yacu My Daughter. Ese ubona Isabella kugira ngo abe yatsindira uyu mwana muhamane burundu biraza kuba byamworohera? Ese ubona Isabella kugira ngo uyu mwana abe yawumugumana araza kuba we yakora iki, ko tubona ibintu bikomeje kuba byamucanga? Isabella ntabwo azi nawe ikintu yakora kugira ngo nawe abe yatsindira uyu mwana, ndetse anatsindira icyizere cy'abantu bose bari kuburana. Isabella nawe bikomeje kuba byamucanga, kuko biri kuba byamuteranya n'umugabo we. N'umugabo we ntabwo ari kumva uburyo Isabella nawe yajya mu rubanza n'umukozi we kandi azi neza ko umwana ari uwe. Buranga we akomeje kuba yagarura icyizere, kumva ko atigera ajya kuburana n'umukozi we kandi azi ko umwana ari we wamwibyariye. Ese Isabella niba umucanga azagera atobore abwize ukuri umugabo, amubwira ukuri kose guhari, cyangwa se azakomeza atsimbarare ku binyoma bye paka kumeruka? Ese Vumiriya we kugira ngo yongere agarure icyizere muri Steven biraza kuba byamworohera? Guys, rero niba ukunda filime yacu My Daughter, ndetse ukaba ushaka kuba wayigiramo uruhare muri rusange, ndetse ukaba unayishyigikiye, ukaba unayishyigikiye mu bikorwa byose tuba turimo kukugezaho umunsi ku munsi, icyo ngusaba ni ukuba watanga ibitekerezo byawe hano ukambwira. Iyi bayita Tuganire Show hano kuri Venke Empire. Kandi icyo ngusaba wowe, niba ushaka kuba uwo munyamuryango wuzuye filime yacu My Daughter, ni ukuba watanga ibitekerezo byawe, ugasharinga kino kiganiro kuri bagenzi bawe, nabo bakabasha kuba ubutumwa bwiza buba muri filime yacu My Daughter. Icyo ngusaba ni ukuba waba ukoze subscribe hano kuri Venke Empire, maze tugakomeza tukagendana mu bikorwa byose barimo kugutegurira umunsi ku munsi. Vumiriya we nubwo ari mu gahinda kenshi, ariko turabizi ko Imana bari kumwe. Turabizi ko amasengesho tumusengera umunsi ku munsi, turabizi ko Imana iyumva, ndetse izanayasubiza abe yakemurirwa ibibazo byose ahorana umunsi ku munsi. Vumira turabizi ko ibibazo byose ahorana umunsi ku munsi, turabizi ko Imana izageraho ikumva akababaro ke, ikumva n'amarira ahora arira umunsi ku munsi, ikaba yamusubiza. Imana ishobora byose, turizera ko izamusubiza, nawe ikaba yamugira nk'abandi babyeyi, nawe akaba yasubizwa. Guys, rero niba ukunda filime yacu My Daughter, ndagusaba kugira ngo watange ibitekerezo byawe hasi aho, ube wambwira nawe ukuntu wiyumva, maze dukomeze cyane ibikorwa byose murimo kugutegurira umunsi ku munsi. Niba ukunda filime yacu My Daughter, icyo nkusaba ni ukuba wa munyamuryango wayo, ukora subscribe hano kuri Venke Empire, maze tugakomeza tukajyana mu bikorwa byose barimo gutegura umunsi ku munsi hano. Guys, rero murabizi ko twe tudatinda mu magambo, murabizi ko ibikorwa byose tubakorera umunsi ku munsi aribyo byivugira. Murabizi ko filime yacu My Daughter ari filime nziza iri muri uru Rwanda ushobora kuba wareba ukabona n'ubutumwa bwiza wabona wanakoresha muri sosiyete nyarwanda. Guys, rero twongere duhure ku indi episode ikurikira filime yacu My Daughter. Ndabakunda cyane kuba mwakoze hano subscribe kuri Venke Empire.